Rwose amafaranga yanjye Oya, mwana, ntabwo byashoboka. Barayakoresha. Tuza. Reka reka, ni amafaranga y'igena najyanye, ni amafaranga y'igena najyanye. Ariko ubundi mbwira, ubundi mwapfaga iki? Njyewe no muhambirwa arimo arambwira ngo namuka amafaranga, kandi duhuriye hano njyewe. Ariko ubundi Basani, wowe uheruka kurya ryari? Uragira ngo ufashe iki? Wowe mbwira, wariye cyangwa? Imbaza ubusa mwana, uragira ngo ufashe iki? Uko Abanyarwanda babivuze koko birabaye, ak'Abanyarwanda karanze. Agakisi. Harya ngo ntabwo Umunyarwanda wamubaza ikibazo ngo akigusubize atakubajije. Reka sha, ibyo wabibeshwe nande se? Uko niko kuri. Ariko sha, ntabwo uba wananiwe. Karya umuriro. Ariko sha Gacuba, ubizanyemo amahane. Fusha mwana, nkurabure, ndi gupanga deal. Iyihe se bro? Basi mwana Basane, mbwira we niba wariye mbone kukurabura deal. Ngaho ntabwo nariye, ndebe icyo ubikora. Umva rero mwana we Basane, tugiye gupanga deal y'ukuntu tugiye kubona abantu bose banyuze hano bafite amafaranga yo kurwana, uvuga ko ngutereye amafaranga, nanjye mpakana ko natagutereye, bazaba bahita bayaduha. Ibyo bibaho se? Cyane rwose, ahubwo yitegure, twatangiye. Bimeze gute? Ariko sha Gahi, ubu koko kweri kweri, umuntu w'umugabo ajya guhahira muri Bucyandugu, uko rero tukambara Arsenal? Aya kereka uzabaza wawe. Uzi ibi, uzi kano ubusa bagahahiramo bose ntabwo barya. Ayo ubwo ni ububwa rwose, njye ntabwo. Genda genda. Ubuse usanze natetse ibiryo nahahiye mwana, ntabwo wabirya wafashe. Aya Gahi, uba uri gusebya abajene. Abajeni nyabaki? Oya, ubwo ni Njye ububwa nahize rwose, kera. Njye rwose ibintu nk'ibi ngibi Oya, genda. Ubundi wagiceka ukagisiga hano mu Jye nahize kera, kuva mbere nyuma mu 2000 kugeza 2026, ubu nibwo ngeze nyihahiramo hano, none abana banjye babayeho neza. Nawe uzaze usure mu rugo urebe mbaye. Oya sha, njye nakaba ugemuye na Gahigi. Oya. Aya Gahigi wari uwa kera. Oya. Ariko sha, ukuntu ari umusore w'ibigango twemera ko Tonde, reka reka reka. Koko kweri. Wapi, utu tuntu ni uko ba kera, ahubwo mwebwe mushaka bya bindi by'ibigezweho. Genda, uwo musaza ndarenze kuri wowe. Oya papa wanjye, ibyo ngibyo uzabyihorere, byibuze ufate ka Arsenal kamwe k'abapeti nyine bashyika mu mugongo, nabwo nubwo gaciriritse, ariko sha nanjye ari bino biboro man. Ni ukuri pe, erega buriya njye mba ndimo ndakugira inama nk'umuntu w'umugabo. Buriya ubona hari udufuka abana kiranye twajyaga tujyanamo amakayi, ukubitamo no gatungukira bene hano k'agafuka. Hirya wanyu uko nguko tuhita duca. Ariko ubundi wowe jye Gahigi nahize kera, urankura ku muco w'abakera kugeza na n'ubu tukaba tugituye ku muco wacu, urankura ku muco ubishingiye ku Oya, haje vision. Iyo vision yikureho. Ubundi wowe uruwa? Agenda Umunyarwanda original kandi ufite Umunyarwanda. Ikindi cyongeyeho, ndi intore itari intore amayugi. Niba utari intore y'amayugi, jya umenya umuco nyarwanda kuva kera wahozeho n'abakera, kubera ko bameze baraba bakomeye nkawe. Oya, n'ubundi kera bajyaga guhahira mu nuze mu butebo, n'ubu ntabwo bajyaga guhahira muri tuno. Bucanduga sha, bucanduga, bucanduga idugana n'ikiyirimo, ahubwo mbese njya guhaha hakiri kare. Ahubwo se wahita guherekeza tukaba tujyana n'ubundi, ko nanjye nari mbuze ahantu njyana n'imakasi. Narebe, twigendere. Ah, twigende. Wowe Basane, twe tugeze mu ihuriro ry'imihanda, icyo nzi cyane ntabwo turi buhabure abantu bari bubidukore. Gute se? Kuri biriya gahunda nakubwiye. Ariko mwana, buri iriya gahunda iraza gucamo. Ahubwo we tuza, mbonye Bayijani na Gahigi, tuza ahubwo wewe babidukoreye, dutangire rero. Ehe, mpereza amafaranga yawe sha. Nayo nkukwaye. Mpereza amafaranga yawe. Nawe nkukwaye, niba ushaka ahubwo tunakwaye, ubwo niba nagushaka. Ko mbona hari hirya byakomeye. Ariko sha, tumusiga kayi tujyanye. Wowe mwana, ndabona hari imbere, ndabona harimo barimo barwana, sinzi icyo bari gupfa. Mbese barabo barapfa iki? Reka Simbizi. reka tuhagere turebe. Nayo nagikoresha. Arimo arashinja amafaranga ke ntacyajyanye, arimo arashinja amafaranga ke ntacyajyanye. Namereza amafaranga yanjye, ntabwo byashoboka. Barayakoresha, tuza. Reka reka, ni amafaranga ye najyanye, ni amafaranga ye najyanye. Ariko ubundi mbwira, ubundi mwapfaga iki? Njyewe no muhambirwa arimo arambwira ngo namuka amafaranga, kandi duhuriye hano, njyewe anyataka ngo muka amafaranga. Yayatwaye cyangwa ntabwo yatwaye? Njyewe yantwariye amafaranga, ukuntu yayatwaye nari nayamuhaye ngo ayambike, ari kumbwira ngo nta kintu yambikiye. Namereza amafaranga yanjye, njye ntabwo nabyemera. Namubwiye ati mbikira amafaranga, ari kumbwira ngo nta mafaranga namubikire. Namereze rero vuba vuba ahubwo. Tuza, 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 turabikemura ibibazo byanyu. Ahubwo njye kano kantu ngenda gakubita. Umva, mutuze, mutuze. Ngenda gakingira. Mutuze, amafaranga yanjye ntabwo nabyemera. Mutuze cyangwa mubyikemure, kuko imbere n'imbere mwatangiriye ni kera gato. Ariko se ubundi wamubikije angahe? Amafaranga 400 yose, ni menshi cyane. Ayo ngayo? Have sha bayita, wowe uratesha amafaranga agaciro sha, naso. Ntiwumva rata? Okay, sorry, ntari. Amafaranga aravuna, ntukayateshe agaciro. Ahubwo niba ayafite nayamuhe twigendere, dusiga bikemutse. Cyane rwose. Murabyumva gute? Ahubwo mwebwe nimumubaze ahantu amafaranga yataye, ntongeye ibyo kumbwira ngo namutwaye amafaranga, nawe namutwaye. Namereza amafaranga yanjye kuko nayamuhaye. Nayo ni amafaranga nagutwaye. Mereza. Ariko abantu banase ngo turabagenza gute? Ni amafaranga namutwaye. Wagira ngo twongere Hariya ni dufatane. hariya ni amafaranga 400. 400. Reka nyaguha, ariko sinongeye kumva muri kumwe. Amafaranga aravuna ma. Sinongeye kumva bose nimo mubateza. Yamuhe nyine, ariko ngiye nazanye igiye Aravune. kumusakuriza. Ubusambo nk'ubwo ngubwo. Akira. Bajye babugabanya, urayabona se man? Ntabonye nyine. Ahubwo se sinongeye kumva mwateje impagarara ku muhanda. Reka reka, ntabwo Aravuna. Ngaho sawa. Cyakoze narangara, ahubwo ndanamudunda nawe nyajya. Mwari mugende sha. Sawa kijyango. Sawa. Urabona ko byatangiye kurya se mwana? Cyane rwose. Nta yindi bizinesi, umushinga ni uyu nguyu. Fasha, ufite igitekerezo. Sisha, we kunkurura bimeze ute? Dore nyawe, reka nawe tumurye amafaranga. Se niwe? Niwe nyine. Tugende. Ahubwo gahunda, gahunda. Gahunda. Amafaranga yawe nabyemera. Mereza amafaranga yanjye, ntabwo nabyemera. Ni amafaranga yanjye. Bariya batipe babayikira. Mereza, ni amafaranga mereza. Muhava nimusore amafaranga. N'umusenze murambeshya ngo uramuha amafaranga. Mereza amafaranga yanjye. Esha mwebwe bimeze gute? Mbese yagukuye mu buryo bugenze gute? Ukuntu bimeze. No mu gihe turahuye, duhuriremo hano muri ano mahuro abiri y'umuhanda, ahita avuga ngo umuha amafaranga kandi. Reka ukuntu bimeze, nari mfite amafaranga ibiceri 200. Njye nari mfite amafaranga 200 mu ntoki, ndatsitara yikubita hasi, ubwo yarandi inyuma ahise atoraguruka. Aba mafaranga urishyura yuko ahise ayatora? Arabeshya, aciyeho ahise ayatora ako kanya. Arabeshya. Mubona. Ubwo akimara kuyatora muhise mubyanzura gute? Misha niruka ndamufata, nibwo usanze rero turi kurwana. Arimo arabeshya nyine. Amafaranga, ayo mafaranga 200 uko yabivuze urayafite? Nawe ufite, nimushaka ngiye munasake n'amafaranga ngiye. Arayazana, arayafite. Amafaranga Rero ntabwo wacika. Ariko abantu bakuru mu Rwanda mukuze koko. Arimo arabeshya n'amafaranga. Nashyira agaciro hano. Cyangwa urimo urabeshya? Arimo arabeshya. Oya, nashyira agaciro. Arimo arabeshya. Mereza. Dore ibyanyu bikomeye. Ubu hariya rangahe? Yari amafaranga 200. Amafaranga 200. Reka nyaba, ariko mugabanye inuru, wabona umuntu mukuru aca hano murimo murarwana ntiyabaseka koko? Arimo arabeshya. Wamukoreye. Arimo arabeshya. Wamukoreye. Reka nyabahe, nanjye nasanga nayataye. Twahita tugukubita. Reka nyabahe, ariko mugabanye inuze, mugabanye izo mvururu mu muhanda, kuko mwateje umutekano mukeya mu muhanda. Waba udufashije rwose n'umushenzi, kuko Waba nyine nari no kumwica ahubwo. Oya, muhave, muhave, muhave. Si amafaranga 200? Ni amafaranga 200. Wari kuza usanga nyababyeyi nayimukuyemo. Aramukoreye do. Arankoreye. Nari nkwije. Mugabanye agasako, mugabanye agasako, mugabanye. Imvururu mu muhanda. Imvururu z'ibiki? Abangaba mvuye guhaha hari haruguru, duhura haruguru, none ndagarutse bari barimo barwana. Oya, oya. Iki ngiki ni igisasi cyihorera. Nihindure umuntu umusazi, oya, nihindure Ntabwo ari umuntu umusazi. Ni igisasi. Tubwira byagenze gute? Bari bapfuye amafaranga 400 hari haruguru, tuhita duhura twese, duhura na Bayijani, Bayijani turabakiza, bashaka kubyanga. Turabunga, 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 bayijana ahita baha amafaranga 400, none bahita biyunga. None ndebera. Uyu ngo ni umusazi. Hoya, ariko ni gute mwarwanye, murarwana, barayabaha? None n'ubu Arabeshya. ngo bayataye. None ubahaye nande? Arabeshya. Arabeshya. Impamvu ari Ubahaye umusazi. nande? Aba bantu ni umutekano w'abatekamutwe. None se hoya, Umusazi we. wabahaye angahe? Mwabahaye angahe? Ni 400. Njye bahaye 200. Ubwo urumva ni 600. Ntibaduheze amafaranga Ni yabo. umusazi. Ntibagere vuba. Nitiyo yasanga twamenya ko ibintu byose Oya, barimo baravuga. tubaze rero binavuye Ni ngo abatekamutwe n'ubundi. Oya, aba ni abatekamutwe. Njyewe ni Tubasanga. umusazi. Duhaze amafaranga. Njyewe nta mafaranga ngiye mfite. Nta mafaranga ngiye mfite. Umva sha, umupangu wacu wapfe ntidushake kwemera. Muturekure tuyabahe. Wowe ni muyaza. Akira, akira, akira. Ndekura nyine. Ewe.